ese kano kanya ndamutse nkubwiye kimwe mu kintu umugabo yakora mu buzima bwe ntabwo ari ukurwanira umugore, ahubwo ni uguhita ubura nta n'ijambo na rimwe ubashe kuvuga ukigendera ukava mu buzima bwe udatonganye, utinginze, utamwiyegereje cyane, ahubwo ukigendera ugakora icyo bita disappearing. Ese wabyizera ko buriya guceceka bishoboye gusakuza kurusha gusakuza bya nyabyo? Buriya kuba wava mu buzima bw'ubuntu ibyo bintu bishoboye kuba byamukubita kurusha igipfunsi watera umuntu. Ibingibi ntabwo ari intege nkeya, ahubwo ni ingamba ubufashe. Ibyo ngibyo nibyo umugabo wese wihesha agaciro abasha gukora mu buzima bwe. Umugabo nyawe w'umunyabwenge ntabwo yirukanka inyuma y'abagore, ahubwo barahunga iyo bigenze gutyo bakabura bakava muri ubwo buzima iyo hagize icyangirika. Urakaza neza kuri William dufica kuri icano yanjye rero kugira ngo ugandirize bya bintu by'ubwenge. Ndabiza abantu benshi muri butangire mwabyabacanze, ariko ni bimwe umuntu nibura umuntu w'umugabo ndetse uri n'umugore, tega amatwi ibi bintu byumve neza, ni ibintu birihindura ubuzima bwawe. Uyu munsi nibwo tugiye kuba twashyira bya binyuma ku ruhande byari bigufasha mu buryo bw'amarangamutima yawe bigahora buri munsi bikuziritse byarakugize imbohe bikarangira bikubabaje ku buryo utabasha gukira ibikomere. Iyi si igezweho ishaka ko abagabo buri munsi bahora bifuza bahora buri munsi bahari baboneka, bahora buri munsi abagabo bisobanura, ariko imbaraga za nyazo umugabo nyawe ntabwo yirukanka cyangwa se ngo yirukanka inyuma y'abantu ashaka kwemerwa. Abwo umugabo yingingira abantu kugira ngo bamwiteho, ibintu bamutangiye kumusuzugura bakamuca amazi atangira kuva mu buzima bwabo akigendera. Reka nguhe urugero ruto, umugabo uhereza umugore ikintu cyose, umuha igihe, ukamuha ubunyangamugayo bwawe, uraboneka mu gihe cya nyacyo, yewe umugore akaza akakuririra ukamwumva, yewe mu gihe agutabaje aguhamagaje akubwiye ngo birihutirwa ndashaka ko duhura, ugahita uboneka mugahura, yewe ukanamubabarira mu gihe yagusuzuguye. Umugabo rero umeze gutya ahora atekereza ko urukundo ruzakomeza gutyo rumeze neza, abone nuko rwaba rubabaza uko ariko kose. Ariko iyo umugore agusize akigendera akaguhemukira akaguta cyangwa se akagusuzugura, yewe cyangwa se wenda akaba yagusimbuza n'undi mugabo, uwo mugabo akoraga ibyo bintu byose arakomereka asigara ashenjaguye ku mutima. Ntabwo ari ukuvuga ngo ashenjaguye mu mutima nyabyo ku mutima cyangwa se ngo ni umutima ubabaye gusa, ahubwo ikimubabaza kirenzeho ni uko abagambaniwe n'umugore yari yarizeye. Yatangiye kuba yabireba ndetse akareba ibyo bintu byose yakoze, nibwo atangira gusobanukirwa ko urukundo rwe ntabwo rwari ruhagije, ahubwo agatangira kumenya ko kuba yarabaye umugabo mwiza akaba umuntu mwiza w'inyangamugayo ntabwo byatumye akundwa, ahubwo byatumye umugore amusiga. Abantu benshi bakunda kwibaza n'iki kintu byatumye adakundwa, ahubwo kuba yarabaye umuntu mwiza. Ariko nyuma y'ibyo bintu byose bibaye hari ikintu gihinduka iyo amaze kuguta, agahita wenda niba umugore agusize ntiwumwandikire umwinginge kugira ngo wongere kugaruka, ugerageza kongera ngo mukosora ayo makosa yabaye ntuzongere kumwandikira, ntushaka no kongera guhura nawe, ahubwo ugahita wicecekera ntugire n'ijambo udari mvuga nyuma y'uko umugore abashe kuguhemukira gutya. Umugore nta kindi kintu aba ategereje, iyo agukoze ibintu nk'ibyo ngibyo aba yiteguye amarira, ariko akabona ntayo umuhaye, akaba yiteguye ko uzamwiruka inyuma, ariko bikarangira umuhaye umwanya ntugire n'ikintu na kimwe uvuga ukamurikira ibintu bye, akaba yiteguye ko azaba igihembo. Ahubwo muri ibyo bintu byose ubwo ategereje umugore akaba ari utangira kubona, ahubwo wa mugabo yahemukiye niwe utangiye kwigendera gake gake. Aho ngaho rero ni imbaraga zihindukirira. Bingi biri kukubwira ubiri igihe ubyitegereje neza ntabwo ari imikino ndi kukubwira, ahubwo ibyo ndi kukubwira hano ni amahame. Ubuhanga n'ubwenge ngiye kukwigisha hano kuri William Dufica ni ubwenge bugomba kukwigisha uko ugomba kwitwara, ahubwo atari ukugira ngo ugendere ku bya byiyumviro byawe bitangire kukuyobora. Ari amagambo abantu benshi bagenda bababwira kenshi akunda kubereka imbaraga z'uko umuntu avuye mu buzima bwawe kugira ngo umwiruke inyuma, ahubwo abantu bakakwigisha ibindi bintu byose ngo umuntu araguhemukiye ukirwa umwiruka inyuma umwinginga, bikarangira rimwe na rimwe umuntu ari kugukontora cyangwa se ari kukuyobora mu buryo bw'amarangamutima yawe, akakugira igikoresho bikarangira gutoye hasi uko yiboneye. Ibintu ngiye kukubwira nuramuka ubihuje uzahita uba wa muntu utabasha gukorwaho udasanzwe mu buzima bwawe, ntabwo uzaba umuntu mubi. Mwibuke ntabwo mbigisha kuba abantu babi, ariko nanone ntabwo mbigisha kugira ngo mube abantu bakonje, nta nubwo ari ndetse ari wa muntu wowe ugomba guhora buri munsi ukeneye kugira ngo wisobanure cyangwa se ujye imbere y'abantu usobanure ibyawe, ahubwo iyi video ni video y'agaciro igomba kukubaka kano kanya. Ibi rero ngiye kukwigisha amwe mu masomo agera mu 10 buri mugabo wese akeneye kwiga nyuma yo kubabazwa n'umugore. Ibi ngiye kukubwira ntabwo ari iby'abanyantege nkeya bafite umutima w'umunyantege nkeya bababajwe, ahubwo iyi nama ngiye kuyikugira we wa mugabo we, wa mugabo ushaka kuba umugabo w'umunyabwenge, ukaba umugabo ufite imbaraga, ushaka kuba yafata ka gahungu kingingiraga kwita
kingingiraga kugira ngo bagakunde, kingingiraga ikigo kirukanka inyuma y'abagore, akaba gashyize ku ruhande, ahubwo agahitamo kuba yaba undi muntu mushya aza kubaka wa mugabo ushaka kuba yagenda urugendo ari umwe cyangwa se akagendana n'abo bakwiye kugendana, ahubwo utari wenyine, ahubwo ufite intego yo kwitegereza imbere yawe. Kano kanya rero niba umaze kuba wamara guhaga ba bantu bahoze buri munsi bifuza kukubona upfa, niba uyu munsi umaze kurambirwa ba bantu buri munsi bahora buri munsi bagusaba kugira ngo wisobanure kandi ibitekerezo byabo badafite impamvu nimwe yo kugira ngo bakwemere, banza ukore kuri like, ukore subscribe niba ari ngombwa ubona bikwiriye, ikindi ushireho notification kandi ujye muri commentaire uze kwandika ijambo 100% uvuga ati ibi ndabihinduye ntabwo nzongera kumera nka mbere, mbone wabyanditse muri commentaire niba turi kugendana, kandi wongere n'irindi jambo rivuga ati erega ibyo ntafite kuyobora nibyo ntafite gukontorora ndabiretse bive mu buzima bwanjye, tugendane. Reka dutangire rero. Ikintu cya mbere ugomba kumenya, uzaba bari inshuro imwe ariko ntibizasubira ubwa kabiri. Kubabara k'umutima ni agahinda, ariko agahinda kukagira n'uburibwe bw'umutima, ntabwo kugira uburibwe ari umwanzi ubugize, ahubwo buriya buribwe uhura nabwo ni icyigisho. Erega iyo umugore agusize akava mu buzima bwawe cyangwa se umuntu akava mu buzima bwawe, biba bimeze wagira ngo hari nk'ikintu bari baguteye mu bihaha byawe bagasohoramo umwuka, maze ibitekerezo byawe buri munsi bigahora biri gukina ya mashusho yawe n'uwo mukunzi wawe igihe ibiganiro bya nyuma muheruka kuganira. Ibyo rero niho handi utangira kuvuga ati nkeneye akanya, ndetse na rya jambo yagendaga gusezera ugakomeza guhora utekereza, ndetse na kwa kundi wabaga umushyira imbere. Rero umunsi uzagera ku gahinda ukumva kakikurimo, iyo ni gasopo, ni ukukuburira. Aho ngaho n'umubiri wawe uri kukubwira ngo hari ikintu gikeneye guhindurwa, ahubwo ntabwo ari mu myitwarire wa mugore, ahubwo mu myitwarire yawe ndetse no muri bya bindi bikuranga mu mahame yawe hari icyo ukeneye guhindurwa. Rero umugabo nyawe iteka yumva ibintu byose ariko akababara inshuro imwe, kandi niyo yababaye ntabwo agumana bya bikomere, nta nubwo atura muri ibyo bikomere, nta nubwo akomeza kubyituriramo cyangwa se ngo aribyo agendana nabyo, ubicamo ukabyumva maze ukabikoresha. Abagabo benshi uzasanga barorahamiye muri uko kubabazwa k'umutima no gushenjagurwa n'umutima kubera ko bashatse kurwana n'ako gahinda bahura nako. Kenshi bagashaka kukirengagirisha kuba bashaka ibintu bibarangaza, kenshi bagashaka ndetse na bya bintu bibasha kuba byaba bibayarura ubwonko nko gushaka ibintu bibasha kuba bibabata. Abenshi bakagera ku mbuga nkoranyambaga ukabona ari ku TikTok scrolling ashaka utuntu tumunezeza bikanga, abandi bagashaka gufakinga smiles cyangwa se bisetwa mu muhanda nkaho bameze neza, ariko ahubwo ibyo ngibyo ubugerageza gukora ahubwo byongera wa mubabaro. Niba ushaka kugira ngo wivane muri ibyo bihe, icarana n'ako gahinda kawe, reka ku gahinda kakwigishe utazongera kuzaba uri kumwe nawe ubutaha. Aho niho bwa buhanga nshaka kukwigisha bugomba kuba buherereye. Rero ubuhanga ni kukubwira ati umunsi mu buzima bwawe uzaba uri kubabazwa n'ikintu kiri hanze y'umubiri wawe kitari muri wowe, gahinda uzagira mu buzima bwawe ntabwo kazaba gatewe n'icyo kintu kiri aho ngaho kiri hanze, ahubwo we uburyo ki uburyo we wari ubyitezeho ibintu byinshi. Reka nk'urugero, niba ubwawe mu buzima bwawe uri kubabazwa n'ikintu kiri hanze y'umubiri wawe atari ikintu kikurimo mindani muri wowe, bivuze ngo ikosa si riri kuri icyo kintu, ahubwo ikosa riba riri kuri wowe ku nyungu nyinshi wari witeza kuri icyo kintu. Ndagira ngo ubyumve, usobanure neza. Iyo umugore agusize cyangwa se umukunzi wakagusiga, ntabwo kuri uko kugusiga ari byo biba biri kukwica, biri kukubabaza, ahubwo inkuru n'ibitekerezo watangiye kugenda umubariraho n'imishinga watangiye kumugiraho, ibyo byatumye utangira gutekereza ko ari we wari warakugenewe, ari we muntu wawe, ugatangira kwibwira uti buriya ni we wa muntu burya nari nkeneye mu buzima bwanjye akanyuzuza, ariko utekereje neza burya ntabwo yari we, waribeshye. Ibyo binyoma rero na bya bitekerezo wari waramugizeho, ibyo nibyo bikubabaza, n'izo nyungu wari umutegerejeho. Ntabwo kuba yagiye ari byo bikubabaje. Bamwe mu bagabo bahambaye bigeze babasha kuba babaho mu mateka y'isi, abafilozofe, indwanyi zagiye zibaho, abami n'abandi benshi, bose bagiye bagera mu gahinda, ntabwo ari kubera ko bagiye bakirengagiza, ahubwo bose bagiye babasha kukanisha kubera ko bagiye babasha kuba bakiga uburyo ki bagomba kubana nako bakabasha kukigiramo. Ntawe ntago wakomeretse, ahubwo menya ko ako gahinda waciyemo nako wababayemo niko kagomba kukubaka, kari kubaka. Rero umuntu wa kabiri uzakuvamo azavamo ari wa muntu utirwa yirukanka inyuma y'abantu, ntabwo ari wa muntu uzaba yinginga, nta nubwo ari wa muntu uzaba yisobanura ku bantu, ahubwo uhinduka. Wenda uramuka ugumanye ka gahinda kawe ukabanza kugatuza ukabasha kukakira. Niba witeguye kukakira inshuro imwe ariko ubutaha bitazongera, anda kuri like, ukore subscribe ndetse n'ukande no kuri notification bell, maze ugire muri commentaire uvuga ati ubu ngubu maze kwigira muri aka gahinda. Icya kabiri rero uzakora nk'umuntu w'umugabo, guceceka buriya bijya bisakuza kurusha urusaku bwarwo.
naramuka gusize nta kintu cya mbere uzumva ko hari ikintu ukeneye kuba wavuga, uzumva ko ikintu cy'ibanze ari kumubwira uburyo yakubabaje n'uburyo yaguhemukiye, wenda wumva ko wenda azabyumva, wenda azanakugarukira, ariko ibyo ntabwo ari byo, ahubwo ni byo we umukobwa abategereje kugira ngo uze ubimubwire, abategereje ko nawe hari ikintu ubikora, abategereje reaction yawe kuri buze kwitwara gutyo, abagaragaza ndetse izo ziba ari zo ntege nkeya zawe ategera. Rero umugabo nyawo umunyabwenge ntabwo ajya ahereza abo bantu ibyo bari biteze ku buzima bwe, ahubwo nta kindi kintu ajya kureba amaze kumuhemukira aricecekera. Guceceka ntabwo ari intege nkeya, ndagira ngo ubyumve inshuti yanjye, ahubwo ni uburyo bwo gukontora situation, ko niko bigenda kuba byabaho itaka kugira ngo ubashe guhindura inkuru, ahubwo ugatangira kuba watangira kuba ari wowe uyobora ya nkuru urimo. Ntabwo bikeneye kugira ngo ugende usakuze ujye impaka ushaka kugira ngo wisobanure ku ruhande rwawe ibyo wakorewe, ahubwo umukobwa mureke umusigere rwa rwibutso muherukana rwonyine, ntugire ikindi kintu ukora, agendana urwo. Rero iyo urwo rwibutso rusigaye ari wowe, ahubwo we tuza witonde umureke gake gake, ahubwo rwa rwibutso rwa nyuma muherukana kwa kundi mwari muri kumwe mumeze neza, ibyo nibyo biguma mu mutwe we kandi bigakomeza kumurya kugeza ku mpera y'ubuzima bwe. Urebye rero muri ya myigishirize mibi bakunda kubigisha, hari n'ikindi kintu mu bijyanye n'icyo bita ngo ni dark psychology, baho bavuga ngo iyo ucecetse kuriya ngo bimuteza icyo bita ngo kumva muri we nta kintu yifitemo. Iyo ubwonko bw'umuntu ngo bwanga iyo nta kintu kiri mu buntu cyangwa se nta mpamvu ari kwiha muri we, kubera ko iyo umuntu nta kintu afite mu mitekerereze ye haba harimo ibintu byo gukekakeka, rimwe na rimwe agashaka ndetse na bya bintu bimwe na bimwe bitarakemuka ashaka kuguhimbiraho. Rero icecetse atangira gutekereza ibintu byose, akavuga ati ese kubera iki uriya muntu nta kintu ari kubikora cyangwa se ari kubivugaho. Aho rero niho ya matsiko ye atangira guhindukiramo kwicuza, ndetse niho hahandi kwikora kuri wa mukobwa bihindukamo za mbaraga zawe cyangwa se wa mugore. Rero rimwe na rimwe ubuhanga mbabigisha ko uburakari ntabwo ari bwo bubasha kugira impinduka buzana, nta n'igisubizo bwazana. Nkwereka ko kugira uburakari nta gisubizo na kimwe, nta nubwo bikuraho ibibazo byari bihari, ahubwo biba ari ibintu umuntu abasha kuba yakeka kandi biroroshye. Imbaraga za nyazo ni ukubasha kugenga no kuyobora amarangamutima yawe, ukaba ufite ubushobozi bwo kumva buri kimwe cyose ariko ugahitamo kuba nta kintu uri buze kubikoraho, kugira igisubizo utanga nta busobanuro ufite bwo gutanga, ahubwo ugakomeza ugatuza witonze. Umukobwa ubushaka cyangwa se umugore ubushaka kugira ngo yumve cya gihombo cyawe yagize kuba atari mu buzima bwawe, ntuzigere umwereka kuri mu buribwe, ugire icyo umwereka. Erega iyo umugabo abasha kuba yagenda akava mu buzima bwawe akagenda akabura mu mutuzo, nta kintu avuze ntacyo akoze, nta n'ikindi kintu na kimwe yerekanye, nta kintu na kimwe abasha kuba yakora kibi, ibyo bintu biba bitanze umusaruro uhambaye kuri we no mu mitekerereze ye. Umutuzo ibyo bimubabaza kurusha amagambo abasha kuvuga yari yo yose. Umunsi uzatangira kwiga no kugendera kuri gahunda yo guceceka ukabasha kubimetereza, tukanda kuri like na subscribe, maze uhita wandika muri commentaire uvuga ati guceceka kwanjye nizo mbaraga zanjye. Ikindi kintu cya gatatu ugomba kwitondera, ekera kwisobanura ubwawe. Buri munsi uzagerageza gushaka kwisobanura ku muntu n'ubundi wamaze gufata umwanzuro mu mitekerereze, uri kugabanya agaciro kawe, maze kuba wafata bwa bunyangamugayo bwawe na ka gaciro kawe ukagahinduramo ikiganiro maka, kandi ntabwo bikwiriye. Ushatse kugira ngo ubashe kwisobanura, usobanure n'urukundo rwawe ukunda umuntu, ubunyangamugayo bwawe ndetse no kuba uri kumwe nawe, kandi mu by'ukuri n'ibyo bintu ntabwo ari bya bintu byari bikeneye kugira ngo ubashe kuba mbere na mbere wabisobanura cyangwa se ngo usobanure umuntu impamvu uri kumukunda, kandi mbikubwize kuri ndezo byumve. Buri munsi uzashaka kugira ngo winginge umuntu, biba byarangiye kurangiza ko wamaze gutsindwa, aba yagusize yagiye, aba yagushyize inyuma n'ubwo wakinginga, ahubwo bituma ndetse arushaho kuguta inyuma noneho yitonze, ahubwo ahitamo gushyira mu mwanya. Iyo rero niyo message udakeneye kwakira. Niyo mpamvu rero utagomba kujya imbere uri kumubwira impamvu, uri kumusobanurira impamvu wagiye umubera mwiza. Arabizi rega, aranabyibuka ibyo wamukoreye. Nta nubwo abantu bava mu buzima bwawe kubera ko bibagiwe agaciro kawe, ahubwo bava mu buzima bwawe kubera ko batekereza ko atari ko bikwiriye. Rekera buri munsi rero kujya imbere y'umuntu wungukira mu kuba akumva nabi wowe ugerageza kwisobanura. Rero umugabo nyawe n'umunyabwenge nyawe ntabwo ajya buri munsi akenera kugira ngo ajye kwisobanura imbere y'umuntu kandi amusobanura agaciro ke. Avuga rimwe akaba hagendeye ku mategeko ye. Iyo umuntu atumva ibintu byawe urigendera. Iyo uri kurero kugira ngo wirukanke inyuma yo kugira ngo usobanure abantu no kugira ngo abantu bakumve, wa muntu buri munsi uhora ugutenguha cyangwa se wa muntu ugusuzugura cyangwa se ugusimbuza n'abandi, uri kubahereza imbaraga ishaka kugira ngo ugende ubahate ibisobanuro bakumve.
rero niyo mpamvu ubushakashatsi bisobanura neza uko urushaho gushaka kugira ngo wemerwe ahubwo niko urushaho kuba utabihabwa ngo byakire. Buriya nta muntu ushaka kwemerwa ngo abibone, ahubwo buriya abantu bya bintu abantu benshi batarwanira cyane usanga ari byo bakunda kubona. Buri munsi uhora uboneka cyane, abantu bakubona buri munsi byoroshye, buri munsi uhora wisobanura, buri munsi wirwa wiruka inyuma y'abantu, muri ba bantu uzasanga bagusuzugura. Rero niyo mpamvu namukubonye ibi ngibi uzave mu buzima bwabo nta kintu uvuze, uceceke. Ahangaha utangiye kuba muntu w'amayobera, ubaye mystery. Rero umuntu w'amayobera, uwo muntu w'amayobera akunda kuba ari we muntu wa muntu ukunda kuba afite agaciro. Rero ibindi kukwigisha by'ubwenge ni bya bintu ugomba kukwigisha, ugomba kugira self respect, kwiyubaha. Ntabwo ugomba kujya impaka uvuga ku gaciro kawe, ahubwo agaciro kawe ugomba kukerekana witoreshe bucece. Ugomba kugenda kandi mu ngendo yawe n'ibintu ukora bikaba ari byo byemeza abantu, utari kwisobanura. Niba abantu bagucira imanza bareke, uwo ntabwo ari umutwaro wawe, ibyo ni ibihombo byabo. Rero umunsi uzaba bamaze kurangizanya n'abo bantu baguhitamo nk'amahitamo yabo, rero nibwo nkubwira ngo nawe hita ushyira igitekerezo cyawe muri komantere. Ntugende hano ngo uharenge nta like urakanda, maze wandike muri komantere uvuga ati nta muntu mfite kwiruka inyuma, ahubwo njyewe abantu ni njye ubakurura mu buzima. Ikindi kintu cya kane, itegeko rya kane ni itegeko ryo kuba nanone harimo itandukaniro. Rero kuba utandukanye ntabwo ari uko butuje cyangwa se wa muntu ukonje, nubwo ari ubusharire, nubwo ari kwa kundi ugomba kwijijisha nkaho utabyitayeho, ahubwo ni cya gihe wowe ugomba kuba nta kintu na kimwe ugomba kwitaho, ahubwo aho ngaho niho ugomba guhindukira. Ahubwo ni hahandi uzarekera kongera kumwitaho, ahubwo ugatangira kwita ku byawe bikureba, ku mbaraga zawe no ku iterambere ryawe. Mbere na mbere umugore agusize cyangwa se umuntu akagusiga akava mu buzima bwawe, akaba uyu munsi utakiri kumwitaho, ntabwo aba agifite ubushobozi bwo kongera gukontorora. Iyo umuntu atakiri gukontorora uko wiyumva, aba yamaze ndetse kuba yatakaza imbaraga aragufiteho zose byuzuye. Bari hano kuri kwa nyako, iya attention nizo mbaraga umuntu yabasha kukugiraho. Abagore barabizi rero. Rero iyo abishyize ku ruhande ibyo bintu bigenda gake gake, maze agatangira gusuzuma ukuri buze kwitwara nyuma y'uko agusize. Aba ari kugusuzuma areba niba akigufiteho ubutware n'imbaraga zo kugira ngo ugire ikintu uze umwiruka inyuma, kubera ko ababizi neza ko iyo akwanze cyangwa akava mu buzima bwawe uri buze kuza nyuma umwiruka inyuma. Rero umugabo w'umunyantege nkeya agwa muri ako gatego, aba ari wa muntu usanga ari kwinjinga, yanditse ibigambo byinshi, ari kwandika ubudasiba, umukobwa araburuka agashaka indi nimero agahamagara, kajya ku mbuga nkoranyambaga akandika mesaje ati ndababaye, abantu baramemukiye, ibintu byinshi s'agahinda n'imibabaro, indirimbo ngizo, agashakisha uburyo bwawe aribwo bwose kugira ngo ashake igisubizo kiva muri wa mukobwa cyangwa se muri wa muntu wari uguhemukiye. Ariko umugabo nyawe ntabwo akore muvuma nk'izo ngizo, nubwo ajya yibaraguza gutyo, ahubwo akoresha iri tegeko ryo kuba atandukanye. Itegeko rivuga gutyo, ikintu icyo ari cyo cyose kitajyanye n'amahoro yawe, icyo kintu nta mumaro gifite. Yego umukobwa ntumwiruka inyuma si uko umwanga, ahubwo ikiriho ni uko utamukeneye. Izo nibyo bigomba guhindukira mu mbaraga zawe nawe ubwawe, si uko umwanga ariko nanone ntabwo umukeneye. Ubwo ni rwo rugamba rwo mu mutwe rero. Ariko kano kanya ntabwo ari wa muntu wakizera, ahubwo niwe wa muntu kano kanya utangira buri munsi kujya yitegereza, areba imico yawe, akurikirana amakuru yawe, aho kugira ngo ari wowe uri gukurikirana ye. Kwibaza se byagenze bite? Ese yabonye umukunzi mushya ariko kwibazaho, ariko ubwo se kubera icyo ubundi yahise ndeka gutya byoroshye byagenze bite? Hanyuma ahita yibaza, ese buriya yarankundaga ko nta kintu mbonye akozera? Ko gutandukana rero kose cyangwa se uko kuba utandukanye n'abandi bantu, ibyo byose ubikora kubera ko hari icyo bita kwiyubaha, self respect. Rero ubuhanga n'ubu bwenge mbari kukwigisha ni bwa buhanga ugomba kugendera, bugomba kukwigisha ko ntabwo ugomba kujya uyoborwa cyangwa se imico yawe, nawe ubwawe ugomba kuba wayoborwa n'ibintu biri hanze y'umubiri wawe, external things. Uzayoborwe n'abantu bakurata cyangwa se umuntu ukwanze, ibyo bintu ntibizakuyobore, ndetse nta nubwo ari n'urwo rukundo. Uramukubonye hari umuntu uvuye mu buzima bwawe, ntuzinginge, ntuzagire icyo ukora, uzabyemere. Kuko kuba utandukanye ntugire ikintu ukora, icyo nicyo kintu cyo guceceka waba ukoze gituje, kubera ko iyo akaba ari intwaro nziza. Iyi ntwaro utayitondeye ihitana abantu benshi, kabone n'ubwo rwose bidasaba kugira ikindi kintu ukora. Iyo niyo ntwaro akifashisha. Ibyo bintu rero hari n'igihe abantu rimwe na rimwe batajya babimenya. Umunsi uzahagarika kwita kuri abantu bakwanze bavuye mu buzima bwawe, uzahita batangira kumenya, kubera ko wamaze kubikuraho. Uzaba wa muntu batabasha kumenya ukuntu uteye, ube unpredictable. Buriya nta mugabo usanzwe cyangwa se nta mugabo udasanzwe wabaho kuruta wa mugabo buri munsi batabasha kuba bakontora uko biboneye. Uwo niwo mugabo udasanzwe. Umunsi uzaba uhagaritse kuba wabaho ubuzima bwawe ushingiye ku marangamutima, niba witeguye kano kanya kuba wagendera kuri itegeko kandi ugatangira kurishyira mu buzima bwawe, ukabaho mu buzima butandukanye, kanda like na subscribe kandi ikintu ujye muri komantere uvuga ati kwikora ku bantu niyo discipline yanjye mu gihe batanyitayeho. Ikindi kintu cya gatanu uzamubere miruwari, ahubwo ntuzamubere twa dutungo two mu rugo. Buri gihe cyose agushyiza ku ruhande usanga umwiruka inyuma. Umunsi buri uko agusuzuguye ugahita ubyihanganira,
Iya rero yo gukora ibyo bintu byose uri kumwigisha ko imyitwarire ye nta ngaruka igira. Byo ngibyo rero nibyo twatunyamaswa to mu rugo abantu borora, niko bigenda, niko batworora, rubaha bakinginga bagakurikira. Ariko banza umenye ko hano uyu munsi ntabwo uri mu buzima bwe umeze nka ya nyamaswa igomba kumushyigikira mu buryo bw'amarangamutima nk'aho uri twadupeti twatunyamaswa two mu rugo. Uri mu buzima bwe kugira ngo umubere indorerwamo. Miruwari ntabwo yirukanka inyuma y'umuntu, ahubwo miruwari igaragaza iby'uwo muntu, irabasha ikakwereka uwo muntu akibonamo. Yakonje nawe ukonja kurushaho, yagusuzugura ugahita umujya kure, asubira inyuma ugahita uva mu buzima bwe burundu. Ntabwo ari gukina imikino, ahubwo ni ukugira ngo umwereke ibyo ari kukwereka. Ibyo nibyo bita rero gukina umukino w'amarangamutima, ntabwo ari ukugira ngo uteze ibibazo mu buryo bw'amarangamutima. Rero umunsi azahita atangira kumenya ko ibikorwa bye bizana n'ingaruka zihambaye cyane, ibintu byose uzabona bitangiye guhinduka. Buriya abagabo benshi bavuga ko kuba inyangamugayo mu rukundo no kuba inyangamugayo ku mugore ari ukubasha kwihanganira agasuzuguro. Kenshi bakabyitiranya na rwa rukundo bita ngo ni unconditional love, rwa rukundo rutagira icyo rugenderaho, ngo ni unconditional access. Rero umugabo nyawe umunyabwenge ntabwo akenshi umuntu amuhemba cyangwa se amufata nabi ngo akwereke imico mibi ngo bimuhembere. Nubwo yabisaba kugira ngo ugende usobanure indangagaciro zawe n'amahame yawe, ahubwo wowe uva mu buzima bwabo. Iyo barenze ya mipaka yawe y'ubuzima bwawe n'amahame yawe, uhita uva mu buzima bwawe. Ko nguko niko uzabasha gukontora ubuzima bwawe utavuze n'ijambo na rimwe. Ko nguko niko werekana imbaraga zawe utazamuye n'urutoki na rumwe. Akaba icyo bita dark psychology ivuga iti abantu barahinduka cyane cyane iyo ingaruka zikomeje kuba ari zimwe, igatangira kubagwa nabi kubera ko ibyo umuntu akweretse nawe ukagira ibindi umwereka ukamwereka muri iyo shusho y'ibyo yari akweretse ukamubera miruwari, arushaho kuba yatangira kumenya amakosa ari gukora agahinduka. Ntabwo bikora ugamije kugira ngo gukore ikibi nawe mukimukorere, ahubwo bikora ushaka umwereka ukuri. Umunsi nawe ubwo azatangira kwibona muri wowe biciye mu gisubizo uri kumuhereza, ashoboye kuzakura muri we cyangwa se agenda ave mu buzima bwawe. Icyo ni kimwe ugomba kumenya, ushoboye kuzatsinda cyangwa se akaba yagenda cyangwa ugasigara uyoboye. Ibintu mbari kukwigisha hano by'ubuhanga ni ukugira ngo bigushyire ku murongo mu buzima ukwiriye. Ntabwo mba nshaka kugira ngo ugire imico cyangwa se ugire ibintu ukora ugendeye ku marangamutima, ahubwo ibyo ukoze byose ukagendera ku mahame nyayo kandi y'ubupfura. Ubona amaze gutakaza balance mu buzima bwawe, rero ndagira ngo witonde, ahubwo abanza umureke abanze mbere na mbere, abanze amenye ko yatakaje balance. Ariko nuramuka ubonye atangiye kugaruka, ukubera ko azaba amaze kumenya ko hari aho wamuritse akabanza akamenya ko yatakaje balance. Ntabwo ari ukubera ko wingingiye kugira ngo abyiyumvemo, kubera ko nushaka umukosora atarabasha kumenya ko yatakaje kontroli, icyo gihe azatangira kugusuzugura, kwita umunyamakosa ari wowe, tangira kumva nawe ubabaye. Ariko uyu munsi niba witeguye, hano kanya mugaragariza amakosa ari gukora, ahubwo ntumwiruke inyuma. Niba ibi bintu nkubwiye ubyumvishe neza, kora kuri like na subscribe. Ibi ndakomeza mbikwibutse ni iby'ubwenge, maze wandike muri commentaire iri jambo nanone: ngomba guhuza imbaraga nawe, ntabwo ari amarangamutima. Gatandatu, ku munara wawe umukobwa azahita agenda. Ibyo ni byiza, koresha ku kababaro ugakoreshe nk'amavuta cyangwa se essence, kubera ko umwanya azaba avuye mu buzima bwawe azaba aguhaye cya kintu kirenze mu gaciro utabasha guha agaciro kariko kose, gifite agaciro gahambaye, kiri so priceless. Azaba aguhaye umwanya wo kwiyubaka ndetse wo kwitekerezaho ugahinduka, kugira ngo utangire ushireho utangire wiremere bwa buzima bw'imbaraga, ubuzima bwuze butabasha gukorwa n'uwari we wese, ndetse kugeza kuri cyagiye kuba bivuye mu buzima bwawe bisigara nta nicyo bivuze. Aho ngaho niho guhinduka bitangirira rero mu buzima bwawe. Uhagarika ndetse guhora buri munsi wifuza kuba uri kumwe n'uwo muntu ukubabaza uguhemukira, ahubwo ugahita utangira kubaka wa munara wawe na za nzozi zawe. Utangira ndetse ugatangira kubona gym igatangira kuba ariyo ibasha kugukiza, ukora no gutangira akazi, ukajya mu kazi kawe ugakora, bigatangira kuba ari hahandi ugomba kuba wahungira, ndetse gusenga bigatangira kuba umuco wawe n'ingeso yawe ugomba guturamo, kandi no guceceka bikakubera intwaro. Ibyo bintu byose bivana muri kwa kubazwa kose wari ugaciye mu buzima bwawe. Ntabwo umugabo nyawe umunyabwenge yirwa yigiga cyangwa se ngo asabirize umukunzi kwagaruka, nubwo kubera ko umukobwa yamusize cyangwa se yavuye mu buzima bwe, ajya hariya ngaborogi maze ajya ku ma status Instagram, TikTok, WhatsApp, ndetse utangire kubona ari gupostinga amagambo ya makotsi, njya nshyiraho amagambo y'akababaro, ati abantu iyo baguhemukiye ugende winuba cyangwa se uri kwininura ku bantu. Ahubwo bubaka umubiri wabo, bakubaka ku mico yabo, iyo bababajwe bakubaka imico yabo, agatangira kurushaho guhinduka no kurushaho kuba abana beza kurushaho. Ahubwo
bagatangira gushyiraho system cyashya no gushyira imipaka birinda ko batazongera kubabazwa gutyo. Ahubwo wewe witangira gukuzwa nako gahinda kawe uri gucamo, ahubwo ari ukuri kukavuga, ahubwo kuza kurira muri ibyo bintu ari uko uri kubikuriza hanze ibyo bintu. Ibi ngibi si ukugira ngo wiyemere, si ukugira ngo umwirateho, ahubwo ni ukugira ngo umwereke ko agira ishyari, ahubwo ni ukugira ngo induke wa muntu utazongera kwingingira wa mukobwa ukundi cyangwa se wa mugore ukundi. Ibi ngibi rero mu bundi bushakashatsi bivuga ngo ni uguhita uhindura ibikuranga. Tsiye ka gahinda kawe n'uburibwe bwawe ubwo wari uriwe bihindutse wa muntu utabasha kwihangana, uri kwangiza wowe ubwawe, ahubwo ukashyira ikintu gishya, ikintu cyo kwitondera, nta kintu abantu batabasha kuvogera uko biboneye. We niwo munara wawe, umunsi wawe ugezemo wawubatse ukawugeramo, marangamutima, mu mutwe no mu mafaranga. Nta muntu uzabasha kuza ngo abashe kunyeganyeza urufatiro rwawe ukundi nk'uko byabayeho mbere. Rero azaba gutekerejeho, tutekereza ko azakugarukira. Yego birashoboka yakugarukira kubera ko wahindutse, yabonye ko hari icyo wagezeho, ariko ubutaha ugomba kumenya ko waba umugabo utandukanye. Umuntu wa mbere yarazi imbere ntabwo akibaho rwose. Niba wamaze kurangiza kureka ku gahinda kawe kakagenda, karushaho kuba kagupararizinga cyangwa se kakugere parariza ku gahinda, afatagiye cyagiye umutima wawe wari wababajwe ukagihinduramo cyagiye cy'umunezero no kwiyubaka, kubwira ati tegereza uhita uvugira ijambo, vuga ati ndiyubaka n'igihe bavuye mu buzima bwanjye. Ikindi cya karindwi, ntuzigere ucana umubano. Aribyo uzagira ubushake bwo kugira ngo ubashe kumenya niba koko yaba gukumbuye. Ndushije kubana mwohereza ijambo ukamubwira ati nizere kumeze neza. Dore hano kuri kwa nyako rero, iya buri munsi iyo utandukanye n'umuntu ntushyiraho contact, yani bwo niyo mpamvu uri kukubwira ati iyo utandukanye n'umuntu uba ugomba guhita ukora contact za nyazo. Rimwe na rimwe rero hari igitandukanye n'umuntu ukavuga ati wamubaza uko ameze. Ubundi bukeneye byiki? Ubukeneye igisubizo cya nyacyo. Guceceka byose ntago biriya byose nakubwiye byari maruka. Guceceka kwawe kugomba kuba umwanzuro wawe. Nta kongera kuvugana nawe nta musaruro bibiri buvemo, ahubwo nibwo buryo bwo guhinduka. Hari igitandukanye n'umuntu ugahita uvuga ati hita kano kanya wongera kujya umubaza ati umeze neza, ese aya makuru yawe ugashaka kumenya ibintu ntabwo biba bigikenewe. Ahubwo kimwe mu bintu ugomba gukora ni ukwitandukanya nawe udashaka kongera kuvugana nawe, kubera ko iyo wongeye gushita utangira kumwandikira gutyo uba ushaka kongera kwibabaza, kubera ko uwo munsi wongeye kumuhamagara ukamwandikira cyangwa se ukajya kumarayike kuri za Instagram muri zindi mbuga ze, uba uri kongera kwihamagara kongera kugaruka kuri ya meza y'akababaro. Kandi ibyo nabyo arabizi kuba uzamustokinga kuri Instagram, TikTok n'izindi mbuga. Ahangaha niyo bwawe umenye ni kukubwira rero buherereye. Rero guceceka bifatwa nk'imbaraga. Rero kuba ubwawe wabasha kwica kwa kundi wari umaze igihe kintu waracecetse nta kintu uri kuvuga, ugahita ukuraho ko guceceka ukajya kumwandikira. Niyo mpamvu nakubwiraga ngo kudakuraho contact yawe nawe utabikuyeho uri izo zibinege nyeya zawe, abivuze ngo aracyagufite kontore mu mitekerereze yawe no marangamutima yawe. Ibyo bimuhereza uburenganzira, biba bigaragaza ko ndetse ugifitweho ingaruka nawe akikuyobora. Ariko icecetse ntugire kumwandikira, ntugire kumuhamagara, ntugire kumurayikinga ku mbuga nkoranyambaga, bibaye byiza wana muburuka hose. Uretse ndetse uwo mutuzo cyangwa se niyo distance iri hagati yanyu ikaba ariyo yivugira gusa, byo ndetse bibasha gutuma nawe ubwe bimugeraho, bigatuma nawe yibaza, bigatuma ahubwo ari utangira kukwiruka inyuma. Ubu bwenge nkubwira burasobanutse, uzatuma amarangamutima yawe atangira kuguteraho igitugu kugira ngo ari yakuyobora ku bikorwa byawe. Ari byo uzigera wumva muri wowe ushaka kumuvugisha, wumva hari byinshi ushaka kuvugana nawe, ariko ibyo ni bya bitekerezo bya nyine uba wifitemo byo kugira uvugane nawe. Ariko umugabo nyawe ushyira mu gaciro atangira kuvumbura ko ndetse ibyanyabyo ntago bisangwa aho ngaho, ahubwo bisangwa mu guceceka yiturije. Reka nawe ubwe rero yibaze, atangire ashyishyire mu kabazo, tuma nawe ubwe yibaza kubura umugabo utarigeze yifuza ubwe kumwinginga. Kuzarushaho guceceka nibwo agaciro kawe kazarushaho kwiyongera. Mwaramuka abashe kumenya ibyo yabuze, uzaba waragiye kare ku buryo niho ubwo azagaruka kwiruka inyuma. Niba wararangije ko watanga amahirwe cyangwa se amahirwe ya kabiri utakiyatanga, cyane cyane kuri ba bantu bagusuzugura, niba umunsi uzaba amaze gufata umwanzuro ukavuga ati nafashe umwanzuro uko ntazongera guha amahirwe ya kabiri ba bantu bahora bansuzugura bamfata for granted, tukanda kuri like ubyemeze. Niba wabikoze ariko ntubikore kenshi, maze uvuge wandike uvuga uti erega guceceka kwanjye biruta kugenda niyamamaza mu gihe umuntu yambabaje. Cyamunani, ureke yicarane n'imyanzuro ye. Umukobwa niba warihiteba amahitamo cyangwa se uwo mugabo cyangwa se uwo mugore yaba yaravuye mu buzima bwawe akaba yarigendeye, cyangwa se wenda akaba yaragusimbuje umuntu nijoro rimwe mu buryo bwihuse, ibyo byawe byose ntago yari accident, ari umwanzuro erega wishaka guhita ubitekereza ukundi kuntu.
byari umutwaro we rero kugira ngo awutware. Mureka akomeze gutwara umutwaro kuba yaragusimbuje. Wiwumutwarira, wibyoroshya. Rero mu gihe wishaka gushaka kujya kumuhumuriza mu gihe nawe ubwe yashyizemo uwo mutuzo, ikabyicaremo, mureke yumve agahinda no kuba yabura umugabo ari bukore buri kimwe cyose mu buzima bwe, akemera gukora ibishoboka byose kugira ngo amushimishe. Ahangaha rero, aha niho abagabo benshi bakunda kugwa. Tekereza ko kuba umuntu udasanzwe mugari ari gusuzuma umuntu mwatandukanye, cyangwa se umuntu wagusize ukamusuzuma ukamubaza ati bimeze bite, ugafungura umuryango bwa kabiri, ukongera kuba ufite umwanya nanone ukamuha akanya wenda mu gihe nawe ubwe yisubiyeho. Oya, izo ntabwo arizo mbaraga burya, ahubwo icyo nicyo bita kwigambanira. Ahubwo nuramuka usubiye inyuma, uzaba wangije amasomo yose nakubwiye, uzaba uri kwihemba kandi uzabona ibihembo bizavamo. Uzaba uri kumubwira uti mbabaza nanone bwa kabiri, rega ndizanye none nzaba ndi hano. Ko nguko niko rero buri munsi uhora wakwamiye ahantu hamwe utazi uko byagenze. Ushaka kugira ngo uhindure imbaraga zawe, wituma unamwinginga kugira ngo yongere gutekerezaho bwa kabiri amahitamo, ahubwo yakora ibishoboka byose wumve neza niba byiyumvamo umureke. Reka nawe ubwo atangire yumve, aba afite umwanya wo kugira ngo yumve aho imbaraga zawe zitari, nawe atangire kumva ibyo yahombye. Agiye utakimuhamagara, sapoti yabuze, mugabo yabuze, mugabo atakibona, aho ngaho niho kwicuza bihera. Rero ubu bumenyi ndi kukwigisha, ugomba kumenya ko abantu ntabwo baha agaciro ibintu bihora bihari, ahubwo baha agaciro bya bintu bagomba gukorera. Rero umunsi uzahagarika kugira ngo ugerageze kumunezeza nyuma yo kukubabaza, ahubwo azatangira kwibaza, buriya sinakoze ikosa rihambaye ubuzima bwe, atari uko agerageje kugira ngo bimwumvishe, ahubwo kubera ko utigeze ubikora. Ubuhanga burakwibutsa buti twe ubwacu nitwe tubasha kwiyobora tukikontorora, ntabwo dukontorora abandi. Imyanzuro ye niye kugira ngo ahitemo abana nawe, nta nubwo ari we rero ufite ubushobozi bwo kuba wabasha kumubohora ngo umukize ibyo ari gucamo. Reka yicarane nabyo, reka byiyumvemo, reka gukumbure wenyine, reka abane nazangaruka. Ikindi kintu cya cyenda rero, buri munsi bazahora bakugarukira, ariko buri munsi uzahora nawe ubwawe warigendeye batakikubonye. Buri munsi bazahora bakugarukira, bizatwara ibyumweru byinshi, amezi menshi, yewe rimwe na rimwe hari igihe bitwara n'imyaka, ariko buri munsi bahora bakugarukira. Iyo guceceka witurije ukamara igihe kinini bikamara kubajyamo muri bo bikabatesha umutwe, iyo ahuye n'umusore mushya ntamere nkawe, iyo bamaze kubona ko mu buzima bwawe wari ufite agaciro ndetse batabasha gusimbuza, iyo yari standard n'amahame wari wifite mu bwawe, ndetse n'utangira kubona arakwandikiye, akakwandikira akubwira ati bite, nta gutekerezaga, ese wari uri. Ku bagabo benshi nibyo bisabwa byonyine, ukabona ibintu byose bisaba bisiya ku ruhande, bagahita nabo bagahita bagaruka, bagahita batekereza ko wagira ngo ni nk'incungu babonye. Ya ni ukugusuzuma. Abantu banyabo nta nubwo bajya basubiza, kubera ko igihe agarutse wa mugabo yarazi aba yaragiye. Iyubake, aba yarahindutse agahindukamo undi muntu mushya, yaramwikuyeho. Nta nubwo umusubizanye ubusharire n'uburakari, ntabwo umusubiza kubera ko amaze kuba amenya gukura. Shapitiri barafunzwe atari ukumwanga, ahubwo atari nuko wibona, ahubwo ari ukubera ko wiha agaciro ndetse na discipline, uburere. Ibingibi nibwo njya kubigusobanura neza ukabyumva gutya. Abantu birukanka inyuma y'ibintu batabasha ubwabo gukeka uko bizamera, abantu bakicuza cyane cyane bya bintu batabasha kugeraho, utagize icyo bikoraho, nta nubwo wongera kubyinjiramo, nta nubwo wongera kubaha igihe kinini. Nanone uba wa muntu ahubwo nawe ubakwipa, uva kuri rwa rwego rwo kuri X, ahubwo ukamubera isomo. Kandi nyizera ibyo nkubwira hano, buriya guceceka gukubita umuntu mu buryo butandukanye, cyane cyane iyo ari uguceceka kumaze igihe kinini kugahoraho. Ubu buhanga nkubwira ni ubuhanga bukubwira ngo ukomeze ubuzima bwawe, ukomeze imbere, kandi ukomeze ubuzima nta kwicuza, nta n'ingingimira, nta n'inimba, kandi ikindi nta n'inzika. Ntago upfa kubaboroka gutyo gusa, ahubwo ni ukubera ko utabikorera umujinya, ahubwo bisimbuzaho kugira ngo wirukanke inyuma y'umuntu umwikururaho, ahubwo wowe ugahita uva mu buzima bwawe, kuko waramaze kumenya ubuhemu bwabo ukababohora. Baramaze kumenya abo ari bo, ukaba nawe warahisemo kugira ngo ukurikire amahame yawe. Iyo niyo muvoma ya nyayo ya nyuma rero, ntabwo ari ukwihorera, ahubwo ni ukuba utandukanye. N'umunsi azakwandikira imbabazi ururamuka uzibonye, kakubwira ati wenda nari nkumbuye ukuntu twari tumeze, ntabwo ari ngombwa gumusubiza. Rega ibyo warabikoze cyane igihe wari ucecetse, cyagiye igihe witezaga imbere, igihe wakomezaga ubuzima bwawe igihe byari bikugoye. Kano kanya nibwo amaze kumenya ibyo yahombye. Rero umunsi uzaba urangije kuba haga ibi byo kuba yagaruka, kaba ari wa muntu witeguye kuba yakomeza ubuzima bwawe, anda kuri like, maze uvugira ijambo rivuga ati ntago mfite kugaruka muri bya bintu nakize. Cyacuma ari nacyo cyanyuma, zagenda ubure mu buzima bwabo ntibazongere kukubona. Iyo umugabo byanyabyo avuye mu buzima bwawe, atari uko yikunda, atari uko agiye gukina imikino, kubera akabona ko ibintu birarangiye, ishobora gusiga umutuzo n'imbabazi zitabasha kuzuza. Buri umunyabwenge nyawo, umugabo w'umunyabwenge ntabwo ajya ava mu buzima bw'umugore ashaka umuhana, ahubwo ava mu buzima bwe ashaka kugira ngo ubwe yirinde, kugira ngo nabwo atangire kuha agaciro bya bindi Imana yamuhaye ku buntu, kugira ngo abashe gukurira hejuru y'amajwi menshi y'urusaku. Iyo uvuye mu buzima bwa burundu, ntabwo uri wa muntu ugomba kuva mu buzima
ukagenda usize umuryango ukubise cyane akabyumva ko usohotse, ahubwo ni hahandi uca muri uwo muryango usohoka utareba n'inyuma. Nubwo uri wa muntu ujya upostinga ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo abantu bakubone, ndetse ni hahandi uhagarika ndetse kuba wakomeza kumwandikira kugira ngo wumve ko nkaho ukenewe, ahubwo ugahagarika kongera gucanira isi ye, kubaka iyawe witurije kandi nta ribi, udatuza, ukagumisha consistency, bidasabye ngo uri gushaka abantu bagukomera amashyi cyangwa se ngo uri kwingingira guhabwa agaciro. Ariko kuba wabuze mu buzima bwabo nibyo bita ibigwi, kubera ko kano kanya nta handi hantu usigara utuye uretse muri bya bitekerezo byabo na rwa rwibutso, ndetse no kwicuza, ndetse ukaguma muri cya gicucu cy'ibyo yahombye. Buriya kuba uhari uri mu buzima bw'umuntu birahumuriza, ariko iyo uvuye mu buzima bw'umuntu bimubuza amahwemo. Iyo uvuye mu buzima bw'umuntu byuzuye akaba nta buryo yagaruka iwawe, nta makuru, nta bindi bintu agufite ibyo ari byo byose, ibitekerezo bye nibyo bitangira gukora imirimo igira itya, bitangira kumva agize agahinda no kugukombora, kongera gusubira mu hahise. Rimwe na rimwe agatangira kwibaza niba ibintu yaba yarabisomye ahantu, ko azagerageza kugira ngo akwiyumvishe gusobanukirwe kurushaho kuba umunyembaraga. Imbaraga za mbere umuntu azagira mu buzima ni ukubasha gukontorora umubiri we nawe ubwe ku giti cye. Ntabwo uva mu buzima bw'umuntu kubera ari intege nkeya zawe, ahubwo uva mu buzima bw'umuntu kubera imbaraga ushaka kugira ngo ubone amahoro ku bw'aya mahame yawe. Ntabwo ari ukubera ko uri kwihisha, kubera ko ahubwo wa muntu wa mbere yari akunda ntabwo agihari, ahubwo warahindutse bikomeye. Iki nicyo kintu cyari cya nyuma nashaka kubwira. Ibi ngibi bishoboye kuba byahindura ubuzima bwawe. Yari William the Future, ndabakurikira cyane. Imana ibahe umugisha.